cyambereye byiza kuko hose ndimo ndaharya ndakata nkarya kwa Bruce Melody nkakata nkarya kwa The Ben nkakata kwa buri hose ndimo ndaharya. Kigali The Twilight Talks Entertainment. Tubaha ikaze rero, yitwa Kigali The Twilight Talks Entertainment. Nk'uko mubizi nsanzwe mbageza amakuru yose abari kugenda avugwa hirya no hino, cyane cyane n'ubundi twibanda hano mu Rwanda by'umwihariko. Nk'uko mubireba ndi kumwe n'umusitari ngira ngo maze kugenda mumumenya cyane, ngira ngo benshi muri mwe muramuzi cyane kubera ko akunda kugenda agaragara kuri channel zimwe na zimwe zigiye zitandukanye. Ngira ngo muramuzi cyane, wenda reka nawe abibwire by'umwihariko. Yes, inshuti zanjye mumaje kumenya banyita Nyamabondo. Aba ninjye muntu muri uyu mwaka ibintu byose nakoze byemeye. Horariye ninjye wagiye mu ndirimbo ya The Ben mwabonye ndi Kinyusi. Yes, ni ukuvuga ngo rero nari akagaca no mu gakunde kubera ko umuntu yambonye mu gukurikirana kujya gahora kampakazi. Kimwe musabwa no gukoreba cyane ibintu bikagenda neza, ariko cyane cyane ba diaspora bose mu nkunda kandi mu burikira agaca mu gateza imbere. None mwabonye ko nanisubiyeho none nigiriye kuri Bruce Melody ko nabonye mukunda muri benshi, ariko reka bari we nemera ubwo muri bwihangane nyine abafana ba The Ben tarangiye narishyura. Se reka nkubaze ubundi by'umwihariko, ntabwo mfite inuzi ratike bamaye ndimo ndayigurisha. reka maze nkubaze ubundi wenda mbere yuko twirukanka tugera kuri ibyo bya Bruce Melody ndetse wenda na The Ben, ngira ngo mwajyaga mwumva umuntu baye ibiganiro mutabona by'umwihariko niki. So reka wenda mboze Nyamabondo wajya gukora ibintu utagaragara. Njya nkora ibiganiro ntagaragara, ariko niryo kosa rya mbere wakoze mu buzima. by'umwihariko bagize amahirwe yo kumbona, bamenye n'umuntu wagiye kubaganiriza umunsi ku wundi. So Nyamabondo reka nkubaze, ariko n'umugabo ashatse vuba ndabizi mudatangira kuvuga ngo iki n'iki. abenshi basaba batangiye kubona ko ari umusore, ariko ndi umugabo ndubatse. So Nyamabondo reka nkubaze rero, wiyumva gute by'umwihariko kuba ubaye umusitari, kuba igihugu cyose kiri kugenda kikumenya ahantu hose ibizo bakavuga uti dore wa mugabo, byumva gute? Ari ibintu byo no se byiza nyine, ari ibintu nyine bawumva nyine bagushimisha no mu mutima no mu mutwe ko abantu bakugira icyizere. Biba ari byiza cyane, ariko ahanini n'ubundi urumva abantu benshi baba bagenda bagushakisha, abantu benshi baguha amafaranga, uba wumva nyine muri wowe ndashaka kumva feelings uba ufite by'umwihariko, nkumva nyine ukuntu nkumva nyine by'umwihariko ukuntu uba wiyumva muri wowe, wumva bimeze biti. Ibi bintu ubundi wajya kubirota? Oya, no kuvuga ngo njyewe buriya bino bintu mbijyamo harimo bancaga intege bavuga ngo ntibizemera, ariko nza kubijyamo bishyizemo umwete n'umutima no mu mutwe. Ibintu byaje kwemera usaba ikintu nshinja Imana. Ntacyo washinja Imana pe, ntacyo washinja Imana. Wenda abantu batabizi, ariko njyewe twamenyanye mbere yuko wenda uninjira muri ibi bintu. So by'umwihariko nanjye imba mu mutima yanjye by'umwihariko mba nishimye cyane iyo nkubona uri kugenda utera imbere, bitewe na stories zawe nagiye numva ku macana agiye atandukanye. Ariko none ahangaha ukaba uri umugabo nawe, ngira ngo ejo bundi niko wubatse. Nubatse inzu cyangwa nubatse ushatse umugore? Nashatse umugore muri uyu mwaka mu kwa karindwi, ariko genda mfite abana bakuru. Genda mfite umugore bamfunze aragenda. Ujo nibwo nashatse undi, ubu niwe turi kumwe. Ubuse ufite abana bangahe? Mfite abana batatu. Nubwo niba ne gukora n'ugiye kuvuga. Wenda iyo umuntu ashatse umugore by'umwihariko urumva umuntu ujya gufata umwanzuro kuvuga ngo ngiye kubana na runaka, cyane cyane bwa mbere n'ubundi aba ari ibyumviro bya nyabyo, ndetse navuga ko uba umukeneye nyine, ngira ngo uri kubyumva, sibyo? Ese uwo mugore wa mbere wakubwiye rero n'abana by'umwihariko urumva nyine waramukundaga cyane, aramutse avuze ngo uyu munsi agaruke, urumva wabyakira gute? Kandi afite umugabo n'abana batatu, ntabwo namwemera, nagomeje suka n'agatebo. Urumva ko rero Nyamabondo ntago yasubira inyuma, yamaze gufata, navuga ngo ni nk'icyiciro, yamaze gushaka umugore wundi, kubera ko uwa mbere urumva nyine yatubwiye ko yamusize kubera ko bari bamufungiye inyandiko mpimbano. Ubwo umuntu wese ujya ubikora urumva ko ntago ari ibintu byiza, ushatse wabireka kuko byamusubije inyuma cyane. Mpamya ko urwego yari kuba agezeho none ahangahe batamufunga rwari urundi rwego, kimwe n'uko n'ubundi
hari irindi shuri n'ubundi byamushyizemo kugira ngo abashe kuba yakiga, ndetse akaba ari nabyo bimugejeje aha ngaha by'umwihariko ku rwego amaze kuba ageraho byo kudatinya ndetse no kwitinya. So reka wenda twinjire ku buzima bw'ubusitari bwawe, ndetse ahanini mvuga n'ikintu kikugize umusitari aka kanya, navuga ko ari channel zimwe na zimwe uri kugenda ukoreraho ibiganiro bigiye bitandukanye, cyane cyane nka za X-Large ndetse n'izindi zigiye zitandukanye. Ese kuba waribonye noneho mu ndirimbo y'umusitari w'igihanganye nka The Ben, yumva gute? uba wiyumva nyine bimeze bite? Cyambereye byiza kuko hose ndimo ndaharya, ngakata nkarya kwa Bruce Melody, ngakata nkarya kwa The Ben, ngakata kwa buri hose ndimo ndaharya. Ese nimugoroba nibwo nabonye akavideo uri kuvuga ngo biriya ngo byari akazi, biriya bundi wari bikubashije? Ni umuntu wari umuhaye amafaranga w'inshuti ya The Ben, yamaye 500 namwe ngo amanite ikintu magarata ya Bruce Melody, ngo ati vuga na Bruce Melody mwira amafaranga, ndavuga ati byose gitabivuga naguze amasegonda 5 ahita nyishura rigende. Bivuze ngo n'ubundi wabikoze kuriya kubera ko wabikoze kuriya, bivuze ngo n'ubundi wabikoze kuriya bitewe n'uko wari umaze kwakira amafaranga avuye ku witwa Bruce Melody. Ndabeshya? Narayakiriye n'inkweto. Iyo utaza kuyakira n'ubundi wari kuba ukiri kwa The Ben cyane vuba. Ntabwo byoroshye buri muntu wese ajya ahantu hari ibintu, reka mvuge gutyo, ahantu umuntu yisanga, aho umuntu yisanga. Ntabwo biba byoroshye kuri iyi mihanda. Ubwo rero The Ben naramukaje akaguha nk'ibihumbi 200, ndavuze ahita wimuka ugiye kwa akazi se azampa akazi nkakora. Bruce Melody namugara mu ndirimbo ndagira ngikora, The Ben namugara mu ndirimbo ndagira uwo ari we wese. Iyo ryo bubangwa ngo njyewe mba ndi mu kazi. Niba nkase Bruce Melody akambwa ati bondo nkikubita 100 n'itike, nazuyaza sasa The Ben ko yemera amatike abiri yayamaye. Nagara yago ariko bari kuza kuyabo bayareke none ubwo bayisangara si bizabe byose nzagenda nazo simfite byinshi. Impamvu batayaguhaye nuko wowe ubwo wari ufashe urundi ruhande mbere urero hoya no kuvuga indere bimaze iminsi isohotse kandi bakoreka ngore kitike The Ben yamara nako Bruce Melody yamara darengiye ku munsi w'ejo hariya muri Arena uzaba wicayeyo cyane. Ndaba nicaye mu iyo ni VIP, irebe ni VIP ni zimwe zigura miliyoni. Nusha kwihagarika gutyo wenda birazamo. Bayibonye nimwe igura miliyoni. Banyu mustari urwego rw'ejo. Iyi ni Melody yimaye. Ibintu ashobora kubyumva. The Barcer yayima. Agara igwa nyine kubera ko arahima nyine n'ubugorero. Fasha uruhande nyine byarangiye ntabwo wasubira. Fasha uruhande rero ufite ibiryo. Fasha uruhande ntabwo wasubira inyuma. Ariko bigata byumvikana ko ibi bintu bisaba kudacika intege ndetse no gukora cyane rwoza kugira ngo byibuza ubuzima bukomeze bugende neza. Nizera ko abantu mudukurikiye muri kugenda mufata isomo ndetse munigira ku byo Nyamabonda ari kugenda avuga, kubera ko ngenda ndamuzi imbere rwose. Nta kintu navuga ngo yari ariho gikaze ku buryo wenda muri ya shambure ndabyibuka cyane. Najyaga mbona byo ngaza kwirira hariya kwa papa Mayeri na mama Mayeri, ndabyibuka cyane. Ni ibintu nanjye biri kugenda binukura cyane. Najyaga nibura imyangaza kwirira kwa papa, ariko bura papa Mayeri yajyaga ncintege. Mama Mayeri akansa, mama Mayeri niwe wajyaga mbwira ati bino bintu bizemera. Papa Mayeri ubona maringo byemera none rero agashinda gaca nawe yari nagaparitse. Kucika cyane ntabwo ari ibintu byoroshye. Gushinga cyane bisaba kutagira isoni, bisaba kutagira urukundo. Umongera na mama nyumviye kumushyiraho. Nose ubwo mama wanjye mudoka bari kuburana kuvuga ngo nicara ni muri kiganiro yose yagezeho mama wanjye kare kandi ntabwo najya kuvuga ngo ndagira ngo none bari bamugara kandi ati mwana wanjye ma 5 dore ngaka ni mama wanjye ari papa wanjye. Sese ubwo sinkiza turana hasi. Urabona ko bishimye pe saza ari kwibera ko nimba siriya nari twabare tungwa amata dushoje turi dutekenya. Uvuga ngo rero rimwe na rimwe abantu bakagire ngo iki ni iki, none uzaba ujyayo n'akamodoka witwaye cyane uzenze sinayiguze yarabonetse yuzuye kirigizwe ni ariko se kumugani yanzu yawe nayo atigarukeho inzu yawe kuko yavuye muri ibi yavuye muri imbere y'Imana. None se hari igihe ubazemo igihe nyamaze bose si ntukizi nyiri nyuma we
nta gihe nyine bimazemo nibyo ndi kuvuga. nta gihe mbimazemo Ariko se ku buryo bihita bigukiza kuri uru rwego. ariko ndakora cyane, ndakora pe nsibira. Guys, n'abantu bashaka kuba aba content creators kugira ngo muri gufata isomo muri kugenda mwumva ibintu byinshi uyu mugabo amaze kugenda ageraho. Urubyiruko rwabo rwabuze akazi, babuze akazi, mwihangira imirimo muze mushinga YouTube channel. bamwe babaye amabandi, ushira ko ububandi ushaka udufaranga duke ujye ushora uzumpamagarize dukora cyane yawe izamuka n'abayakana banzo si amafaranga asara ikindi kintu. ariko ze ku mugani buriya iyakana nzovu bashinze channel ubwenge babukura hese bababonye se ubundi washaka cyose ukagira telefone tumaze kugura telefone. ariko The Ben yigeze kumuha telefone iriya twaraye tuyinywereje reka da kunganje nako bakiyimo bayimuhaye nijoro mu gitondo n'ingoye Primus ebyiri. irangwa nuko bwo muri kubyumva uko bigiye bihagaze. ubura abakunzi banjye kano gace no mu karere mugakunde ukarebe cyane cyane diaspora muri hanze nzi ko manje kugira communication ndende bwire bankunde kazi mumukunde kabisa mujye mumureba murangize ubundi ibintu bigende neza. ariko no kuva every day tuba ibintu cyiza kandi buri munsi. dore hano niho Nyamabondo agiye kwibera. Yes, niba ari nibyo mumusaba mu commentaire tabishakamo ku bantu rwose bamukunda aha niho agiye kujya yibera nta handi. we nsigaye mfite abaguzi ko nagiye ejo kuri BNB FM televiziyo nabonye ikiganiro wakuriye yo ntabwo baherukaga kureba ubu kigeze mu 30 ariko bari gushyira ikiganiro kikagira abantu 5 6. reka nawe uri kuba umusitari cyane kuko urwego umaze kugeraho ndetse bitewe n'uko ufite ubwenge. reka wenda mvuge icyo kintu, ufite ubwenge ntabwo ari buri muntu wese kuko hari abantu benshi baje muri iyi mihanda badafite inzu nk'iriya wuzuye. reka numvisha n'imipangu yindi ufite numva utari utandi cyane. ntabwo urashaka buri modoka kuri agwa biwa gutya nta modoka ufite. ibaze nawe nta ndamye neza ko hari umwaka urimo buri nta mwaka urimo uje muri ibi bintu ariko yujuje inzu narongoyemo wayihaga agaciro naguzemo igare nayo yihaga agaciro ka $35,000. aho ushobora kubyumva ukumva wenda ni scam cyangwa se ukumva bari kugutora ariko ni ibintu biriyo ngewe ndabizi ni ibintu uyu mugabo yacimbitse turi kumwe ndi kumubona gutya umunsi ku munsi ko nahereye natangiye ari hazera ndibuka najyaga ngikarama n'amaguru mana wenge ndabona nabo babyemera ngiye kureba abandi mbatu bakajya bambwira ngo nta mpano ufite ngo nta mpano ufite ngo nta mpano ufite gusa bariheze. nibuka icyo gihe uzo mbwira uti ndimba tarankatiye bigenze nabi rwose nuko rero ndabyibuka cyane rwose yaramwe ngo yaragwe cyangwa ne bangurira akahunga ngo nta mpano mfite ariko musigaye mukoresha ndamwambura araza nkamukoresha kuko ndimbati ntaga gitinga nka mbere nibwo yari kuri hita abantu bose baramusariye. wenda nawe yamaze kugira ibyo akuramo muri iyi mihanda dore ko abona amafaranga menshi yamaze kugira ibyo akuramo uri n'ubanga muri jande n'ubundi amafaranga n'ubundi azongera nayo cyangwa yabone bisaba gukora cyane nyine. ariko urwego ugezeho byibuza nawe ntabwo uri wa muntu wajya ku muhanda ngo wabuze icyo urya ngo wabuze ngaho uba urumva ntabwo bishoboka. tubone niyo ntakisobona tubone ufite n'umugore munabanye nubwo usanga yagiye ibintu byose yabijyanye ntabwo wabura ibintu ntabwo wabibura kuko bitabigoreka ko uri urugero rwiza rw'umuntu ushobora gutangirira hasi yenda uzamuka gahoro gahoro kandi ukaba wagera ku bintu ukeneye igihe gito cyane. Yes, Magwandire Mapipure ni ukuvuga ngo rero ibi bintu uyu muntu yajya kugaragaza isura. Urare kiti cyo kugaragaza isura ntabwo kizi. Uvuga ngo ubu hari umuntu uri muri Canada, umuntu uri muri Amerika. Utareka kukubona mwiganye cyangwa mwabanye mu kintu runaka akaba yarakubuza. Ubu wajya kubona ukora kirigana maje kugitereraho bazamara gwamwaga bateka muri $100. Unabyumva neza akaba ari umuntu ugire bacano yawe gusa atajya yanjye. Adavuga ati Nyamabondo uze kumumumagarira cyangwa uze kumumurira $100. Ni ukuvuga ngo rimwe na rimwe mujye mugerageza kugaragaza isura. Wowe kugaragaza isura birafasha. Ntabwo umuntu yagwata kuza. Kuko impamvu banaga ba diaspora baduha kubera ko batubona. Urasogeza ngo baroke bari. Ntabwo tuje kurya ibice. Nozera kuri wabonye sohoje kaza kagaragaza isura. Kinasi yigaragaza. Nozo kugaragaza isura nako abasobanuzi ba kera bajyaga bahitinga bakagenda bakaba star cyane ariko abona no mu muhanda ukabutamumenya. Ariko ubungubu roki bayi umuntu rwose ariko mbere abantu bose baramuzi nta mutamuzi kubera ko nawe yabonye nyine bari ibintu. Uzi impamvu se roki nawe agerageza kugaragaza isura. Kugaragaza isura ni inyungu zawe kuri wowe. Umuntu kuvuga ngo ari umuntu arabara bagiye kubona batagwerukaga kandi ugerageje no nimero ya telefone
bitewe n'akazi wenda umuntu aba akora, hari igihe abantu bamwe na bamwe batinya kwiyerekana bitewe n'akazi. nta kazi ukora karuta YouTube, hari ibintu ubwo niko kuri. cyane cyane nawe bino bintu bibera byiza ntabwo byakubuza nanone kwikorera akazi kawe. Rero umuntu utarabizamo aywana reka mubwire ngo yaracitswe kabisa. Aha niho amafaranga asigaye, hano niho navuga ngo ni ikirombe. Hano niho amafaranga asigaye, ubundi no kuvuga ngo mu myaka iza ahanga niho amafaranga asigaye. Rero ku muntu udukunda, ku muntu utubonye bwa mbere, aywana guys kande subscribe kugira ngo tujye tubana mu bindi biganiro byinshi tuzagenda dukorana Nyamabondo, by'umwihariko duhe n'inama z'ukuntu we yabigenje kugira ngo abe yarageze kuri ibi bintu mu gihe gito kingana gutya rwose, kuko ni ibintu bisaba. Urasa n'Imana papa. Nje naririze nta mana isa gutya, ko nakabonye kuri TikTok, nakabonye kuri TikTok. Ebana kuri The Ben hariya ni miliyoni arayikura. Abo ngabo ni abafana bose ba Nyamabondo, urumva ko The Ben miliyoni arayimase yigeze. Nyamabondo ndamukunda ariko umuntu ndimo ndebera ndi Bruce Melody na Mike cya miliyoni. Ka Nyamabondo ntago ngenda mukunda kurenza aba bakanyombye. Avugisha ukuri. Umuntu uvugisha ukuri ni umuntu ufite ubwenge, ni umuntu utasanga mu bigare ngo yagiye kunywa amayoga ngo yasinze. Nanjye mujye muntumira mu biganiro sha. Nibuze kuvuga nzaza ngutereka. Numbona haje uzabure ngutereka. Yes, turakunda rero bavandimwe, tubikunda uko no mutima nta kari kanyuzemo. Ariko mbere yuko dusoza igira icyo ubwira Abanyarwanda by'umwihariko. Ikintu Abanyarwanda mbasaba ni ugukora subscribe na share na comment kuri kano gace ngo niba bakita Kigali n'inyuki ibindi bikagenda biza. Kigali The Twilight Talks Entertainment, buriya uzi icyo bivuze? Kigali nguki? Kigali The Twilight Talks. Iyo 3 ni kuvuga ngo kise niba ari 3 niba ari 3. The Twilight bivuga ni nk'akagoroba nyine, ubwo ni ibiganiro byo ku kagoroba k'ababyeyi se. Ni muri uwo mujyi wako abantu baba bicaye bari guterana muri kubyuka. Nicyo bivuze rero ku muntu rero wadukundaga, ku muntu utubonye bwa mbere, ewan karibu hano ni mu rugo kandi muri isanga. Murakoze cyane. Ciao ciao.